Amahoro y'Imana bane namwe nk'uko muri kubibona. Action. Ishyire mu mufuka, ishyire mu mufuka. None se mwa, iyo umuntu ashaka kwituma yituma he, cyangwa yituma muri bisorori? Arega buriya mwebwe mwakurikiranye, ubundi kwibesha mfashe. Oya, uretse gato. Moto, wowe ureba imbere nkaho wizeye ko ayambaye, hanyuma nuhindukira mbwe tumaze kutambaye kasike, ati ariko nayambaye, asanga wowe wamaze kuyambara bushapuri. Twagiye, sound yo yihorere. Mahindurire frame. Tugende. Action. Ah, ganisha rukungira. Gakira mbara kasike. Yego, nta kibazo. Naho ubundi hangere tugenda. Abandi bari mu ihinga, njye nibereye hano mu mujyi rwose. Nasesekaye mu mujyi. Muzambara vuba kasike tugende. Aho cyamare tugende. Muze toka satani, muze muzambara kasike, ntabwo ugomba kwambara kasike. Vira kuri moto. Vira kuri moto. Ubu koko Vira kuri moto. Ushyire mu gaciro, umuntu ari kwambara iki kintu kingana gutyo. Ni gutya wambara kasike, ntabwo uri ukuntu wambaye kasike. Iki ndacyambara ngo kimfashe iki? Vira kuri moto. Amatwi icyambere yaziba, umwuka wahera, njye se Nzi nindambara. Kasike ni gutya bayambara. Kare kare kare. Ariko uvuye mu kihe cyaro? Izi ngofero ntabwo iwacu mu cyaro. Uvuye mu kihe cyaro? Ni mu cyaro nyine, aha ni mu mujyi. Aha ni mu mujyi. Izi ngofero ni iz'abasitari, ntabwo nakambara iki kintu. Reka. Nawe waba woregwa. Kereka wenda ari ingofero y'urugara iyi ngiyi, si mama ifite n'amarinete imbere. Muzehe waba umusitari, n'umukobwa wawe yabaye umusitari muri uyu Mbese mujyi. Nyina pe. Uzi ko muri uyu mujyi nta n'umwe utamuzi, mugeraho ndahita nanjye wabona muzi, ndababona. Ndababona banyura hano Nyabugogo bose banyura Tugende, bari guca ariko kurogoya. ndagenda nacyo. Wa, ntabwo yamvira kuri moto. Mvira kuri moto, ntabwo wambaye, utambaye kasike ntabwo bijya bikunda. Yesu uri kujyana. Ariko muba mugira ngo bigende bite? Cyokoza. Ni mwebwe abantu muturutse mu cyaro, nimwe mutwicira akazi. Mota. Umuntu akubwira ngo mbara kasike ntuyambare. Mota, urangoye. Ntabwo nkugoye. Mota, urangoye pe. Reba n'ibi bintu Ku isi, ku isi, ku isi, ku isi, Mana ishobora byose. Mvira kuri moto, nkukureho nabi, mvira kuri moto. Nayo mvuyeho. Mvira kuri moto. Nayo mvuyeho. Urava kuri moto ya cyane? Ntabwo uva. Nayo mvuyeho. Mvira kuri moto cyangwa umuhereke ugenda hano mu mujyi. Mvira kuri moto cyangwa ibyo bintu byawe, mpereza kasike yanjye. Nayo nguhaye. Mpa kasike yanjye. Nayo nguhaye, nayo nguhaye, nanjye wataye igihe cyanjye. Moto mwari None igihe cyanjye. mugafasha uyu mugenzi ko yari kumena kasike. Usibye ko nanze kukubwira kinyamuntu tumenyera cyangwa mugurusi kuba rero twavuganye nkakubwira ibyanjye byose, nagaruka nganya nawe ubukire. Wowe wumva nkubwiye, ambara kasike ugende mujyane. Ntwara tujane, unashaka ko ntwara ubyihorere. Reba, wanayanduje kasike yanjye. Muze bampa kasike yanjye, wanayanduje rero mbaza kuyigira. Ntacyo. Ntumereze kasike yanjye. Ntacyo bintwaye. Kuri ibi bigozi byawe ntabwo Akira. nabifata. Kuri ibi bintu byawe by'umwanda. Ngara ugiye guhita uyambara mu bwite ngo tugende, ndahita mbafata mukase mugiye. Twagiye. Urakatira inyuma yawe. Dukomereze. Katira gutya inyuma yawe. Aho nta manevure wahakorera, ariko byagorana. Kuri uyu mugozi ntabwo. Twagiye. Wenda ndawukuraho. Ukora leta nyubako nyine. Teta, bara ku buryo sa n'usutama ku buryo muzi urahita uyikuraho. Twagiye, ni tugende. Kuramo uwo mugozi kuriya tuyambara. Ntabwo wavamo. Igize banza igize yifunze hino. Urawuca. Wowe wambara rero, ikibazo moto ishaka Oya, ndawukuramo hano byakunda. Katubane tuwucureke. Ndetse ugira agaca yawuhambuye. Ese mwe, iyo umuntu akeneye kwituma yituma he? Cyangwa n'ibi bisorori mushyira hano? Deni hariya utanga amafaranga, ntabwo hano ni mu mujyi, ntabwo Amafaranga y'iki? Ntabwo ari byanyu ibyo ni Njye ngatanga amafaranga kugira ngo nitume? Eh. Ntabyihoye, nagura isashi. Isashi yavuyemo kawunga nayigura kuza nkayitumaho. Aba basaza bo mu cyaro baza mu mujyi. Umva, ndeke hanyuma koko kugukereza. sha, ntabwo ari uko bigenda. Nyandikira izo nomero, umpamagarire uyu mukobwa wanje. Uzi gusoma se? Oya, ego. Zana zigushyirira. 078 1900. Yego. 27 226. Oya, ngara uhita uvuga ati mumpereze tuvugane, udahita utangira kumutereta. Nari ngiye guhita. Urumva Nari ngiye guhita. Ucure ayishyire ku gutwi. Nongeye nandikwa butangiye. Ucunde ayishyize ku gutwi, uti nimero, duhita utangira kumutereta, njya numva ngo nimworoshye, okay? Oya, action. Ishyire mu mufuka, ishyire mu mufuka. None se mwa, iyo umuntu ashaka kwituma yituma he? Cyangwa yituma muri bisorori? Oya. Biri kuri moto. Musaza, wowe wavuye mu cyaro. Ese We muzehe. Ukora akazi ko muri tuwarete? Njyewe? Kandi ako nibagiwe. Nibutse kuyambwira ngo munwampereze. Abamotari twaragowe. Munwampereze. Mbwira nomero ziwe. Andika 078. Yego. 190. Yego. 6. Nabyanditse. 227. 97. Mume, tamutereta. Ntabwo ari sawa, uretse gakeya. We, alo. Alo papa, Wiriwe. Asafi ye. Kumbe ni wowe? Nini sinumva ya papa wawe. None umumotari aranza ntagana hehe? Mubwira ko uzane mu migina, ariko se noneho waje i Kigali? We muzehe. Reka telefone muvugane nawe mwumva. Muzehe. Ari kumbaza ngo turagusanga hagana hehe? We fiye, ninde wakubwiye ngo uze i Kigali utangiye? Ubu rwose mbise ejo bundi wari wambwiye kuri buze i Kigali, dore none uraje utanambwiye. Mwana we, reka nkubwize ukuri. Mfite inzara mu cyaro, dufite inzara iteye ubwoba. Ibaze ko nicyo kintu nayikopesheje. None ni kugira ngo umeze nk'ibiro 5 by'akawunga, n'ibiro 3 by'umuceri, n'ibiro 4 by'ibigori, n'ibiro 6 by'indagara, n'ibiro 7 by'umuceri, n'ibiro 3 by'amasaka, n'ibiro 4 by'ibishimbo. Ariko nyumviririra isaza noneho, ariko ntarabashyira ngo uzike iwanjye hari stock. Nasoni, murabura kugira ibyo kurya mwebwe mutuye mu cyaro, njyewe uba i Kigali njye wumva mfite ibyo biryo byose. None se nsubireyo? Ako muze, ubu ngubu wari uzi ko nari ndi kumwe n'ikigabo aha ngaha, aricyo cyane nanjye cyari kigiye kumpa nayo kurya. None se tugusange he wenda? Wenda umenye 1000 mpfe kwimanura. Muzehe wabaye umukobwa wanjye. Muze, reka nkubwire, ndakwiyamye njyewe, ndarakubwiye ngo Nyine bwira ahantu ndagusanga, none se ndasubizwayo ni? Bwira motari ansange mu migina, ariko uzibeshye. Mu migina hagana hehe? Mubwira se ku cyapa ku Zaravuga migina. ngo umwuga wawe. Mu migina hagana. Mvugane nawe Mubwira ndagiye. se ku cyapa ku migina. Ku migina. Yewe muzehe. Mandagira ariko. Yego se yakuki yakuki. Alo? Yakuki. Oya aracyarimo. Alo? Alo mata. Bite sha. Aracyarimo. Ese mata wewe wataje we? Ni wowe ubuneshe fiye. Ndangira ahantu umugeza mbere ndabona. Ayi ni papa wawe. Papa wanjye, ariko uwo musaza Ndangira ahantu ndi bumugeze, ndangira aho muri ubuneshe iryo risaza njye nari ndi kumwe. Mugutera njye pa mu cyaro njye. Yaragomba mu cyaro. Icyo gisaza kiba kije kumvangira. Wahera umwuka. Reka nta kintu najyana nambaye. Umva Nanyarukanwa umukobwa. Umva sawa za Ndangira ahantu, ndangira neza. We ndangira neza. Aho bita mu migina ku cyapa. Muzane tabuka. Sawa. Aho gute? Cyari muri iki gisorori. Muzehe umva nkubwire. Ntacyo nakwizeza. Yewe. Muzehe. Kagira inkuru. Muzehe umukobwa wawe. Abana mfite ni Imana yababaye, ni n'umugisha buriya. Ni umugisha. Uriya ni umugisha wara mu migina. Yewe ni umuvumo. Ibaza ariko umuntu ni umuvumo. Ni umuvumo.